ntagureba Kagame Paul ubundi bingibi ewana imbere cyane n'umusaza wa yabahaye iki ahubwo yaduhaye amahoro n'iki kintu wabonye hano cyagutunguye nko mu cyaro Fabrice yo tuvuze Fabrice ni inshuti yawe ariko nanone hari amateka musangiye kandi n'icyakabiri twese duhujwe nuko twabaye mu buzima bubi kikikomereza kurusha uko nabitekereje urabona ko Fabrice we no muri rekreasi washobora guhita agenda agahita azana ifi ariko inyamashete kintu nahakundiye ni kimwe si ukuvuga ngo ibintu byose navuze nabihakundiye ariko icyo nahakundiye cyane ni kimwe zandugumasheke bimeze neza none se inzu ya Fabo wayibonye ni n'ubwa mbere uyibonye ubundi wayibonaga ku binyamakuru nawe wabonye itameze fresh se nyina uko iri kose iri mu cyaro iri mu cyaro ni akahe kantu ujya umufatiraho ko ari umunyacyaro ko ari umunyacyaro washi ngereza washi na ngereza yego gira inama abana mungana abana tungana n'abari munsi yanjye cyangwa se nabumva yuko inama yanjye ariyo ngiye cyo nagira buri muntu wese nuko udacika intege nyine y'ikintu ariyo kuvuga yuko nyine imyaka ni imibare in my life I thank the government of Rwanda because they give us peace. I thank His Excellent Paul Kagame. Even he's the one who is our president, yeah. And then this is my opportunity to congratulate him to Genda Samuratsinze Icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi rugendo ruhire Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane n'abantu badukurikira umunsi ku munsi turi kumwe muri rwa rugendo rwacu rwa buri munsi mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Nyine nitwa Samugakire ndi kumwe na Jerry ku majwi ndetse n'amashusho. Bimeze neza cyane. Turi I Nyamasheke ni burengerazuba ngira ngo na hano tutari duherutse ariko uyu munsi baye ngombwa ko duhari. Turi Saint Matthew's Schools. Ngira ngo ni ikigo giherereye Nyamasheke cyo tuvuze St Matthew's Primary School ngira ngo buri muntu wese ahita yumva ahariho tuje kureba umuntu bita icyamamare Fabrice uyu munsi afite graduation mu minsi ishize ngira ngo ntabwo yari amaze iminsi asa muri social media bitewe n'uko yari umukandida cyangwa se umwe mu banyeshuri bari kwitegura gukora ikizami gisoza amashuri abanza uyu munsi rero ngira ngo mukanya muraza kumubona mu mwambaro waba graduate nyine niko bimeze nazanye na team nini cyane hano niho duherereye ngira ngo Fabrice nkuko mubizi from day one ni umuhungu wacu ni inshuti yacu ni umuntu dukunda tuba twaje kumushyigikira mu byiza ndetse tukabana tukabasha kwishimira ibintu byinshi cyane St Matthew's rero ngira ngo ni ikigo gifite amashami ifite amashami I Rusizi n'intendezi maybe yego bafunguye n'indi shami ni ikigo cyiza cyane abantu bazi Fabrice ubwo yavugaga ko yiga imakoko uburyo yavugaga icyongereza ngira ngo ubu ngubu mujya mubona uburyo Fabrice abasha kuba yahura n'abandi bana biga mu bigo byiza bagakora debate bakaganira neza icyongereza kimeze neza ndetse n'andi masomo ngira ngo ubuyobozi bwamufashije kugira ngo bazamure standard y'imyigire ye kugira ngo abashe kugera kuri level y'abandi bana ni imbaraga zasizwemo rero hakoresheje ubuyobozi bw'ikigo dushimira cyane ubuyobozi bwa St Matthew's hani Nyamasheke baramufashije cyane kuko bari bazi ahari gap cyangwa se ahari icyuho mu bijyanye n'imyigire ya Fabrice baramufashije cyane rero uyu munsi Fabrice twavuga ko ameze neza twavuga ko dushima Imana kuba Fabrice asoje primaire kuko ngira ngo abantu bazi Fabrice n'uburyo yamenyekanye n'ahantu yigaga ntitwabura no gushimira ndetse n'abantu bishyurira Fabrice cyangwa se abantu bose bamuhaye support nazanye n'ikindi cyamamare hano turi Nyamasheke turi abantu benshi cyane Gasogi ngwino hano ndi kumwe na Gasogi murabizi ko ari inshuti na Fabrice ni inshuti na Fabrice cyane ni umwe mu bana bajya bavuga ngo duhuje ikintu bita
amateka twese twarafashijwe twese twagiye tuva mu buzima bubi uyu munsi tukaba tumeze neza cyane gasoje bimeze neza imbere cyane bimeze neza cyane cyane yego aha turi hehe nyamasheke iyo bavuze nyamasheke wumva iki ndugo eh ndugo yes ahubwo nange ngiye kumbwira ngo wumva inyama nibisheke nyine hari hari ari icyo nakubwiye n'icyo twaje twasanga ni iki kirenge Yego fata mikrofone yawe ubundi Jerry ari ndabizi kari kugukurikirana fresh ari kukumva Gasoji Yes Hano nubwa kangaho haje nubwa kabiri nubwa kabiri Yego kwari turi gushimira abantu ariko nako ntago twakirengageza no gushimira nawe ko hari abantu bagufashije Imana ijye ibaho umugisha n'abakomeje kugufasha cyane Fabrice yo tuvuze Fabrice ni inshuti yawe ariko nanone hari amateka musangiye Mbere cyane Na amateka meza te Gasoji cyambere twese sari ba papa tugira niko nabyitanye ne none kandi ni cyakabiri twese duhujwe nuko twabaye mu buzima bubi yego eh murafashwa mubona abantu babafasha cyane yego ubu tukaba turi kwiga kandi nkuko nsinda nawe niko nawe niko atsinda kandi nawe bimeze neza cyane ku ishuri eh biri kuza ubu ngubu gasoje nawe vuba aha nawe turaba turi gu celebratinga ni ibintu byo kwishimira cyane Fabrice yumutekereje muhura umunsi wa mbere muganira icyongereza cyagihe sambwira ati niba harya niba bikuna ni uje niba icyongereza cyanjye ni ngo ni mudashaka kubyumva ngo uje ku karere go at the district none ukareba Fabrice w'ubu ngubu yo muhuye ku cyongereza ubu ngubu asigaye ari improvinze ibaze yuko ari hafi no kundusha ariko ntagandusha ari hafi uretse ndamuzana uvuze ngo ntakurusha ntagandusha uyu munsi tugiye gukora ikintu bita aha tugiye gukora debate yo mu cyongereza iyo ngiyo nyiba tugiye kuvuga Fabrice araba defanda ubuzima bwo mu cyaro udefanda ubw'ikigali uraburi kuvuga ukuntu ikigali ari heza Fabrice nawe akubwira ukuntu mu cyaro ari heza cyane Are you ready? Yes, I am. I'm not. Duherere. I don't have fear. Fabrice yaragusuye ku ishuri. Nubwa mbere ubonye ikigo cye. Wakibonye ute? Ndareba ari heza ibyo ibaze yuko bari hafi n'iki yaga ariko se. Gwe no gutembereza ariko nanakwereke iki kivu ntago kize. Ikivu ari kize se? Ape. Ni mu mateka na mu mafoto. Ni mu mafoto. Eh. Nubwa mbere. Iki nicyo bita ikiyaga cyane. Genja bayari yindugu kikagarukira hasi cyagenetikanakatirya icyo waruzi ni cyahehe ngenze hari ya gisenyi rubavunye rubavu niho waruzi rwuga ngo kivu kivi rubavu kikaza kikanyura karongi kikaza kikanyura inyamasheke irusizi hose kikikomereza kurusha uko nabitekereje urabona ko Fabrice we no muri rekreasi washobora guhita agenda agahita azana ifi ikigo cyabo ni ku mazi mu mazi ariko urabona ko yiga ahantu heza bayida n'amashuri bigamo harakeye Fabrice yiga ahantu heza kadushimire abantu bamwishyurira gasoje iwe ku ishuri byagenze ute njyewe nanjye ku ishuri ni uko nguko bimeze sawa cyane kuba impamvu nyamamvuga ko bimeze sawa cyane ni ukubera yuko nabonye amanota meza urumva naza kwikaraga ahangaha nta manota reka nguhe mikorofoni y'ibyamamare ntago ushobora kuza kwikaraga hano ngira ngo niyo mpamvu gasoje mutigeze mubona tumukoresha ibiganiro n'ubundi ntabwo turi muri angle yo kumukoresha ibiganiro urabizi ko tugomba kubanza kugira ute kwiga kugira ngo ibintu bibanze bigende neza nuko tuba twaje kureba inshuti yacu Fabrice nk'umuntu nawe ujye ugusura Fabrice yagusuye ku ishuri agusuye ku ishuri nagutamo uyu munsi nawe uraza kumukorera surprise ntago byabura gasuje umubonye ikintu yazaniye Fabrice hari ibintu bakunda kurya i Kigali yamugurira yivuge kuma franga yawe make none agapfundikiye gatera amatsiko niba ushaka kubireba kandi subscribe akandi subscribe ibintu bigende neza cyane ni iki kintu wari ukumbuyeho Fabrice ya magambo ye noneho nimbona bigeze aho
urahita wirukanka. Yahise nkubeye. Ariko siko nawe nkwaminiye ku munwa. Ariko apana nka Fabo. Fabo bameze nkantuza nk'akamashini ka. Ariko nyine kose ubu ngubu ubusimbizi umenye yara. Eshu kizamise ubu nticyamaze nticyamumaze mu magambo. Cyane. Amagambo yashize ivuga. Ese gasoje ushaka nko kuza gutura mu cyaro? Njewe? Eh. Ishimwe Pacific? Eh. Nziza I Kigali? Eh. Shugwe nabanze ko nishingikirije. Ntago waza kubinyamasheke? Sini nyamasheke gusa. N'ahandi sinajya kuhaba. Wenda kereka bavuze ngo nugusura umuntu. Eh. Ako kuvuga ati genda nukugumana. Eh. Aha, barahagumana nkahiga nane nakiyubakira inzu. Niki kintu kundiri Kigaliza? Eh mwana Kigali harashobotse. Eh. Eh rebe nyamasheke wabonye igihe twaze ninjoro. Noneho ngaho rero ibaze yuko nta nakabotike kari kafunguye. Ehe. Ngo umuntu yitemo na gacyaye ariko aha. Ah, nikuvuga ngo inyamasheke ho wabaje kubona ko ibijyanye no kuba umuntu yabaho. Ushaka no gupfana umufungo wawe cyane biri hasi noneho ijambo ngo gukora ni kare ndarivuguruje gukora ni kare saa kumi utarabyuka ubwo ako kare ni ryo oya nyamashe gukora ni kare ntabwo uri kureka abantu bari kujya reba ababyeyi bose se bibagiye ko babyutse mu kanya babyutse mu kanya ariko aha ni mu cyaro umenye ko I Kigali amatara ahantu hose aba ari kwaka ntabwo ureba Kagame Paul ubundi ibingibi ewana imbere cyane ni umusaza wawe yabahaye iki yaduhaye amahoro niki kintu wabonye hano cyagutunguye nko mu cyaro cyiza ikintu cyantunguye hano mu cyaro hano mu cyaro ikintu ubundi ahandi mu bindi byaro urumva nta terambere yego ubundi aha hantu ubundi hakagombye kuba nta muriro uhagera ariko ubu ngubu ndebera amatara ku muhanda nta muntu waza kuvuga ngo agiye gushyira amatara ku muhanda umuturage wiwe nta nuza afite nta muri afite noneho rero yaranatwubakiye twese nyine imbere cyane twese yaratwubakiye na Fabu yaramwubakiye gira inka munyarwanda iri ku isonga nyamasheke urahita iri mu nzira y'iterambere nyamasheke bimeze neza none se inzu ya Fabu wayibonye ni ubwa mbere uyibonye ubundi wayibonaga ku binyamakuru nawe wabonye itameze fresh se nyine uko iri kose iri mu cyaro iri mu cyaro akantu wongeyeho kuko iri mu cyaro rero niko kaba ariko ni ya Fabu we nta nzu ufite ako kantu niko kabi ibintu byo kuvuga ngo iri mu cyaro aho iri hose ariko nyine ni inzu y'umuntu ni na nziza bayita ni inzu imeze neza cyane dushimire ubuyobozi bwacu bwiza bwayimugejejeho ni ibintu byiza cyane noneho mu kanya wari uvuze ngo ngo hari nk'ukuntu wenda uba uvuga ati hano hantu ikintu nahanenze ni kimwe abantu bari bakwiye gukora amasaha 28 yego ibaze yuko no muri gare ari muri gare hari hari abanyerondo babiri ni abanyerondo ni abaki ni ku muhanda abo twatambutseho ku muhanda bose bariya se wibagiye ko twavuye ariko urabona ko abantu bose reba ni abasirimu reba n'abana bose baba bambaye inkweto nta muntu cyambara ibirenge imvunja yacitse iwacu rwanda none se urabona umuvugo Fabrice yahimbye udafite ahantu ikintu nyine uburyo yabaye inspired by nature inspired by infrastructure ibintu byinshi cyane byamwinspiringe cyane ariko inyamasheke ikintu nahakundiye ni kimwe si ukuvuga ngo ibintu byose navuze nabihakundiye ariko icyo nahakundiye cyane ni kimwe za ndugu isambaza gasoje ariyo ikiro cy'isambaza wenyine wenyine gasoje gaso ziriya sambaza zonyine ntabwo zatuba ziriya hariya waziroba hehe yanza koko muri Nyabarongo aha niyo urebye nabi inzoka yaguciramo akaboko ubwa mbere wari uyisambaza iyo turi I Kigali ubu ngubu mba n'igiki ibagiye ukuntu ukunda isambaza ako wambaye neza by the way indi wari uvuze ukunda isambaza se indi wari uvuze ukunda isambaza kantu bongeyeho ntabwo ari fureshe wambaye neza urajyanishe na mikorofone yanjye ebana wajyanishije na mikorofone yanjye
wajyanishije na mikrofone yanjye neza neza. Ewan, kabisa, gasoji yakuze. Fabrice agize imyaka 16. Aha. Gasoji agize imyaka ingahe? Na myaka ya ngezi. Kandi gasoji aruta Fabrice. Oya ntago Fabo muruta. Ese uko mwebwe mama ubibona ari nge na Fabo mama ubona umukuru. Oya gaso. Cya wemera imyaka yawe nta muntu w'umugabo ugabanya imyaka. Nge none se usaba ubure ngo urebire ukuntu ndeye. Eh. Ubyansa nk'umuntu ufite imyaka ntavuze nyine. Eh wayivuze. Gaso bwira abantu imyaka yawe. Aya bazaje muri kugwa muri risa. Buretse Fabrice nazi ibyo byose arabishyira ku karubana. Arayizi. Ibaze ko gasoje na Fabrice bagiye gufatiranga mu. Ha. Zaje yibikaye. Ko niko kabi. Ugiranga muntu. Nese samu buko kure umwana nkanje ibaze nyine nk'ifoto yajya kuyundanga muntu. So naba ndi guseka. Naba meze. Ya ni by'ubwana urumva ntago byabura ariko nyene ubundi se ko bigoma ari kubi nakaye kantu uje umufatira ko ari umunyacyaro kari umunyacyaro eh wash ngereza eh wash na ngereza hari ahantu yise ngereza eh nagaze kuvuga ngereza eh ni ngereza yiwe nyene naka wash eh wash ka wash ariko kaba kameze neza ngo wash n'ubundi se ntiyaragiye kukanyanduza eh nawe urasiga uvuga washi se urabyibagiwe ubuse none uko mugiye ko iyi grand vacances none ntizashira warakanduye wapi uzakirinda ku kigo cya gasoji ahantu yiga bahita kuri site Nazareti iki kintu uhakundira gaso Kino makundira ni myigishirize yaho pe nagiye yo ndidebe nta kintu nzinge nkunda kuvugisha ukuri nagiye yo gusoma biri hasi gusa icyongereza cyo nari nkizi kwandika biri hasi ariko so ubundi ubu ngubu wajya kuba uwa karindwi n'amanota 70 ute hari n'undi muntu uzamemba andi muntu uzaguhemba yego ariko biba bishimishije cyane Uko subuka ko nakubwiye ngo iki? Nkujyanayo. Arya bambwiye ngo iki? Gusoma bikunanira. Ntabwo mbyi. Nakubwiye ko ugomba kubanza kwikuramo ikintu bita. Ubustari? Eh. Ukikuramo ikintu bita. Ubuhanzi? Eh. Ukikuramo. Imyaka yawe naho wigaga. Apo, ibyo byo nibisanzwe. Ati gute? Ese sabe umuntu ubwo uramutse ugiye wiyemera ngo ubustari haraho bigera ubustari bugakama ewana kuki baho bandikaho kwiza ubustari bukahita bugushira mureba numva rero ubwabyo buriya nyine nubwo bavuga ngo abana ntibagakubitwe ako nyine si ugukubitwa ni uguhana abana bajya bacishwaho akanyafu kugira ngo babimenye aya abana baje bajya bavuga mu kinyarwanda ngo inkoni igufwa ntivuna ingeso noneho se kuguhana ubwabyo no kuguhana kuguhana ntago ari ukuguhanisha inkoni byonye nibyo umuntu yakubwira ubwabyo byatuma nyine wumva yuko hari icyo ukuyemo kandi bikana providing ikindi kintu nihe nama umuntu yakugiriye atagukubise urayikurikiza yewe se ewana ni mantera wambwiye ati ibintu byo kwihereza akantu kagakungu urumva ukaba wumva yuko uri umustari nyine nta wagukoraho biriya bintu ngo si byiza kigute buri kintu cyose wowe ikiba kiri mu bwonko bwawe ni uko nyine uri umustari wumva kurenza nyine abandi utari kuri revo yabo
noneho gusa hariya barakuzi baranze mu kigo niyo habaye visite naho ababyeyi benshi cyane babanze ariko nyenge nirinda kujya kubiyereka cyane ngamije iki uba witsimbye nk'icyamamare ruguru kuri zone ugahita ushaka agafone nkahita nkuhamagara bagateye warasamu nyiteraho kiburi se mba ni ariko ikintu nkwemerera uba ufite akadisipurine gasogi kandi uzayigumana hari ukuntu nkunda akadisipurine kawe iyo uri ku ishuri iyo umpamagaye hari ukuntu nkunda akadisipurine kawe iyo uri mu rugo ariko ntabwo bivuze ko ubwango ibyangombwa ntubizi se ibihano ntubizi njye sinjyandwana nta nkoni ngira ariko ibihano byanjye birababazanye ibihano byanjye ntabwo biba byoroshye cyane gasagi rero ibuze twaje kwa Fabrice Fabrice namara kugraduatinga arongera ajya kuduha izindi ndugu izindi sambaza have nahaza akibaze gasogi ibaze gasogi wahaze isambaza nibwo bwambira no mu maraso tuzongera kuzirya vuba se ibyo nta birimo ngo mu gihe ndi nyamasheke sinzongera kuzirya yego gira inama abana mungana abana tungana n'abari munsi yanjye cyangwa se nabumva yuko inama yanjye ariyo ngiye cyo nagira buri muntu wese nuko udacika intege nyine y'ikintu ariho kuvuga yuko nyine imyaka ni imibare kandi nanone kuba ufite imyaka kuba wenda waba uri urashaje none utangiye kujya umenya ko imyaka ari imibare wenda ako kantu niko nashakaga imyaka ni iki ni imibare imyaka yawe na Fabrice ni imibare abantu bajya bareka kuyitekereza noneho umuntu ntakajye nyine acika intege avuga agira nyine ngo avuge yuko buri kintu cyose kimurangiriye buri gihe cyose haba hari indi nzira nyine icyo kintu cyacamo hakaba hari n'imana buriya iyo udacitse intege ukanasenga imana byongera opotuniti nyine y'amahirwe yawe yego cyane kandi noneho no kwiga buriya buriya nubwo waba udacika intege ute utiga nabwo nyine bivamo ibindi kwiga kayi n'ikaramu nibyo bitugira abo turi bo nyine gasogi niyihe opotuniti wagize mu buzima opotuniti njye nagize mu buzima yanshimishije ni ukuba narabonye abantu bankunda ba bandi batumye njya ku ishuri n'aka kanya bakaba nyine uruhare rukaba ari urwabo kuba ndi kwiga nyine kubishimwe pasipika ari kwiga njye ni nabo mbikesha ubundi amahirwe njye nagize amazi meza si ukuba ngo wenda narabaye umusitari urumva ubwabyo kuba njye niga bindutira byose kubera yuko buri kintu cyose n'abamfasha babigejejweho no kwiga bivuze ngo rero wize ukizera ikintu bita ikayi n'ikaramu ntacyo utageraho ku ishuri ryacu hari umujyi ugira inama nyine kwa kuntu ababona ndi kumwe n'abandi bapeti baba bameze nk'aho badashaka kwiga kambwiye ati ubundi ubu wowe wowe impamvu uri kwigira ibyo bintu byo kugendana n'aba bana ni uko utari wamenya ikintu bita kwiga icyo ari cyo ni uko utari wagera hahandi nyine kubaho ahubwo unabona abanyeshuri bari kwiga wowe utari kujyayo cyangwa wasibye n'umunsi umwe bikubabaza yego akajya anera gasitoriti nyine umujama bita mariko ajya mbwira ati ngewe buriya nkiga ahangaye muri pirimeri njye nyine nari umuhanga kandi byanyabye ariko nanone nanjye nihaye bya bintu by'uburara by'abanyeshuri bo kujya dutoroka ikigo noneho mansera yambwiye ati kandi nyine ni ngo ni nawe wabaga uwa mbere mu kigo mansera ngo aramubwira ati ngo ndabona udashaka kwiga amutera wikendi ngo yavuyeyo yarisubiye ariko njye sinifuza iyo wikendi ntabwo wifuza iyo wikendi amwe mu mahirwe uvuze n'ikintu kinshimishije uvuze ijambo ry'abagabo ati nagize amahirwe yuko abantu bankunze baranamfasha ayo mahirwe rero kugira ngo atazagupfira ubusa kugira ngo utazayatera inyoni uzakora iki njye uzi ikintu nzakora
kugira ngo ayo mahirwe yanjye nyasigasire azabyare nandahubwo ni ngomba kwiga kandi nka nubaha nyine na discipline kuko buri kintu cyose kidafite discipline ni impfabusa. Special thanks to Auntie. Do not mention the name. Yeah. Hey. That is what I was going to say. Naga bikunda wowe. Njabantu nchimira in English. I thank in my life I thank the government of Rwanda. Because they give us peace. Yes. Enough peace so that everyone can need to study well to continue his life. And then I thank His Excellent Paul Kagame. Even he's the one who is our president, yeah. And then this is my opportunity to congratulate him too. And then the last one I thank is a mother who pay for me the school. By now I'm studying very well. I don't have any problem. And then I thank him. I don't need that I say her name, but he know herself. And then, she knows herself. And then I thank her with my everything I have. I thank her because of everything I have in my life. The opportunity she gave me now. Okay, Gasoji, let's go and support our brother Fabrice. Then